kano kaguru kajya kangaruka kubera gafite shoke y'isasu kwa muganga. Sasa ikibazo na mituweli ngira, urabizi ko ngewe ndi impunzi, iwacu ni Kirehe. Asiya hari ukuntu kangarukaga Asiya kamvuza, kandi biba bisaba ko bantera inshinge. Yewe niyo mpamvu nta nundi muntu nzabona nka Asiya, ko Asiya ni wa muntu wanyihanganiraga ko birandi umunyamanyanga. Mba message kwa Asiya, icyo namubwira gusa nuko namumenyesha gusa ko kakaguru kangarutse, hagize ubufasha yangenera rwose yabukunyuzaho. Bari baranamaye na transfer ya CHK, ngeze CHK babaga umuntu wa mbere arapfa, wa kabiri, wa gatatu ari ugiye gukurikiraho. Ngira ubwoba ndiruka mu bitaro. Ni ukuvuga yasanze umugabo ariko mariage nyayo izabera USA. Mabuja yarambabaje cyane, urumva ntago nafuwa kuko mabuja yarakuze, yagombaga kurongorwa. Keza yakoze ubukwe nyabwo rwose, nejo bundi naramusuye nagiziwe. Oya ntago ushobora gufuwa kuko barabana bisanzwe, no mu bukwe bwabo bari bantumiye, nuko nagize ikibazo. Yes, kubarimo gukurikirana Big Town TV, mwonje mwiriwe amakuru yanyu, ndakeka ko mumeze fresh kabisa, kandi mukaba murimo gukurikirana Big Town TV 5/5. I got in by the name Pati, ingi kabari Big Town TV, cyo mugomba gukora no gukanda subscribe maze mugakurikirana gahunda zacu za buri munsi. Uyu munsi twatembereye ahantu hitwa Kwirebero. Icyatuzanye hano no gushaka umusore wanyu witwa Yakamwana ngira ngo muramuzi, ariko mu kumushaka hano ariko bambwiye ngo maybe ndebere muri quartier zo haruguru. Hano nyuma inzu murimo kubona ngo murimo kubibona fresh, camera ifata neza. Hano ni mabuje wa Yakamwana yitwa Asiya. Asiya ngo muzi Asiya, ubwo amakuru mfite nuko yarigende muri Amerika, yasanze umugabo we yakawe yasigaye wenyine, afite umubabare mwinshi cyane. Ariko cyatumye ntabwo ari kuri gahunda za Asiya. Urabizi ko bamukubise amasasu ku kuguru kwe, so ukuguru hari ukuntu bijya bigenda nabi, sometimes bikagaruka akaba ameze fresh. Niyo mpamvu iyo agiye ari kugenda sometimes aba ari gucyumbagira. So ubu ngubu ameze nabi mu by'ukuri. Nahamagawe n'abantu barambwira ngo ngwino urebe ameze neza. Nanjye nahise mvuga ngo jama wanje, inshuti yanjye yakakurikirana gahita. Usibye n'ibyo ngibyo, reba ku rugo rwa CEO wa Gatarina, ngira ngo murayizi, ni filime mwakunze muri benshi. Madame Boss w'inguyu na wundi akaba yitwa Asiya. Ni hano Asiya yaratuye. Iyi nzu ubu ngubu mu by'ukuri nta muntu ifite, nta kintu ifite. Yakanawe sinzi ahantu atuye, ariko bambwiye ngo narebera hariya haruguru, muri quartier zo haruguru hariya. Uzamutse akagahanda ngo hariya ugakata ibumoso, niho nashakira Yaka. Reka tujye kureba Yaka, nimubona maze turaza kuganira byinshi, turaza no kumenya impamvu Yaka ukuguru kwe kwahuye n'ikibazo. Ubu bari afite nyuma yo kuba Asiya yigendeye mu gihugu cyo muri Amerika, agasanga umugabo we n'ibindi byinshi cyane. Let's go our Big Town, ntago tujye tunanirwa. Come and follow me, but don't forget to subscribe. Reka tugende dushake Yaka, nitumubona byinshi muraza kubimenya. Are you there my people? Yes, kuba nimo kurikirana Big Town TV, bambwiye ko Yakandi mu bumusange muri quartier. Ndabaza ndetse kweri katubaze umusore we yagaririye hano, shokora umufana wa Rayon Sport. Yewe fresh amakuru. Nakubaza
harya ikarita yitwa muri Bisambo. Bisambo Yakamwana uramuzi? Yakagwaye kugura merewe nabi. Yatuye hano? Yatuye hano rwose ariko amerewe nabi kugura. Byagenze gute? Egera hano tubwire kugira ngo mbyumve neza. Urabona? Ikibazo cy'ukugura abamenye icyo yabaye ariko noneho ngubo amakuru nje mfite bamukubise amasasu kera. Ngo yigeze ngo guhura n'ibibazo baramurasa natwe niko yatubwiye. Ariko noneho ubu ngubu kugeza izi saha amerewe nabi cyane. Abari heza. Mwigira imbere gato yana hepfo gato. Bisalama papa. Salama. Ngo iki? Ni fresh. Ko urimo guhunga. Ntinya cameraman. Utinya kamera? Kugira ngo se bigende gute? Ntago bigiye kugaragara kuri video. Uri umujura none? Ntago ndi umujura. Abajura nibo bakunda kwihisha. No, Roma ngiye bisabirwa uburenganzira. Nande? Nk'uri gushaka gushutinga akambwira ati wende twavugana. Sawa wegendere noneho. Nuko urimo kwegera kamera yacu natwe turashatse kugufata. Nari umva papa. Reka dukomeze yakangwa turi hano. Ni imbere gatoya nahangaha imbere gato. Hano imbere. Barahari? Arahari ubu ngubu rwose aryamye ku gasambi hari amerewe nabi. Ese agacupa yarakaritse ko? Agacupa yarakagabanyije ubu ngubu yarakaritse ntaga gaheruka. Kuva rwaye nta gacupa ari gufata. Nta gacupa ari gufata kuko ameze nabi kabisa. Binagaragara. Tugende basuhanyereke na parika parika hano ruguru gato nta kibazo. Yes, ntago byatugoye. Kaduparike hano tujye guhiga umuntu witwa Yakamwana. Yewe ni fresh. Ntabura kagura ndagashi. Ngo iki? Ntabura kagura. Ntabura kagura. Agaki? Agacupa. Mfasha ariko ushokura umusinzi we. Byadanje ahubwo. Sasa kuri aya manywa iri zuba ryose bashaka agacupa. Byadanje. Ntago ari fresh wangu. Ni fresh kuri njye. Ubu ngubu abandi bashaka amata n'ibiryo bashaka agacupa. Reka nyine ashaka agacupa. Ashaka umusinzi. Byakareta ahubwo. Ngo urayavuze icyo akunda nimba ari agacupa nyine niko akunda. Hari undi nawe ushaka kuvuga amata cyangwa iyo fanta. Noneho reka nkubaze ikintu kimwe, umuntu aje akagusaba cyo kurya undi hari akagusaba agacupa wafasha nde? Biterwa n'ushaka wowe ntabwo biterwa wowe nyine uyu ngo arimo gushaka wafasha ushaka ibyo kurya wafasha ushaka ibyo kurya si byose. Bose wabibonye se yatsinzwe cyane. Nabeshe papa nari yaje uriya w'icupa aba yahaze uw'ibiryo abashonje. So umuntu wo gufasha ni uw'ibiryo ukeneye ibiryo. Njyewe umuntu yansabye agacupa ndamutinya. Ndakwemera umuntu ama ibiryo yama agacupa niko kanyura. We ntago bazajya bagufasha. Njye bazafasha kuko nibyo bingwa neza. Iyo ndiye njye mu ndaragugara cyane. So bimeze gute papa? Ni fresh ntaribi turashima Imana. Yakamwana uramuzi? Yakamwana nkunda kumubona ku ma televiziyo kenshi nkamubona ku matelefone. Salama papa. Kuba watuje cyane wagasomye wewe. Kare ntabwo nyensoma. Agasomye kuri aya manywa. Ntabwo nsoma. Genda rye. Cyangwa wagacomye. Aya? Ngenga ibiryo gusa. Ibiryo gusa. Fresh. Uyu ngo ni warimo kumbwira gahunda za Yaka. Yaka nyine naha hepfo gato dore yaryamye no kugakeka ameze nabi byatanye. Atuye hano? Yego. Gende basi Yakamwana. Ameze neza nabi. Hano se umuntu amanuka gute? Gake. Hari igihe wanyerera ugakubita amavi hasi. Fresh. Nguyu hano ahubwo. Yaka. Safi ndugu yangu, vipi wewe? Mguru inanisumbua kabisa. Mguru inakusumbua? Bana danje kabisa. Hii mguru sasa inanirudiriaka. Kana mguru kaja kangaruka kure gafite shoke yisasu. Mbo iyo kagize ikibazo nagakoresheje cyane. Karangaruka. So waje kwa muganga? Kwa muganga sasa ikibazo na mituweli ngira. Urabizi ko ngewe ndi impunzi iwacu ni Kirehe. Twebwe tuvurwa nk'impunzi nta mituweli. None kuba ndi hano
Asiya hari ukuntu kangarukaga Asiya akamvuza kandi biba bisaba ko bantera inshinge nta n'ubushobozi mfite nta mitiwere ubu ngubu ndi kujya kuri farumasi niho bari kumpa utunini two kugabanya uburibwe gusa. So bagukubise amasaso ngahe kugura reka turebe kwanza ni ukuvuga amasasu barinda hano hejuru ariko iyo kakomeretse nyine n'agakurishije cyane karangaruka kuko ni igufa ryose rirwaye ni igufa ryacitse ni ukuvuga ni ikibazo cy'akaguru kose. ni hano dore naho ngaho hano hari igisebe hano hagati hano ufite igisebe icyo gisebe rero nicyo kiri gutuma kangaruka nyine naragakomerekeje ejo bundi nanyweye agacupa agacupa uracyagasoma se man agacupa nyine ndagasoma ariko nyine hari ukuntu mfata agacupa ejo bundi naguye ahantu karakomereka niyo mpamvu uri kubona byangarutse kangarutse kabisa. So urabasha kugenda se kugenda ndi kugendera kuri kano kabando ndi gukandagiramo gake ngiye nko kuri resitora kureba ukuntu nafata haguruka basi gatoya turebe ukuntu ugenda kwanza ngenda neza tu ariko kugenda bwo ndi kugakandagizamo gake gukandagira ndi gukandagira nko kujya kuri toilette nakwijyana cyangwa se kujya kuri resitora kuko resitora iri hafi hano kuko sinteka n'abantu barabizi ngewe ntabwo nteka rwose rya resitora. washatse umugore se washatse umugore ariko bagita umugore ugiye wamushakisha iki n'iyi nzara ko kiro kibirayi ko kiri kurya umugabo kigasiba undi umuceri ukaba wahenze ibintu byose ko byahenze ubu namushaka kuko nkamumaze ni hatari kweli nanjye ubwanjye sinishoboye rimwe na rimwe ndanaburara nari ngizwe na Siya none Siya yarigendeye ari muri Amerika urumva nanjye ubuzima ntabwo bunyoroheye. gerageza kugenda hariya turebe genda hariya ugaruke turebe ni hatari rwose pole sana iryamire basa ngaho tuvugane kwanza bicarire tuvugane nanjye reka nicare hano sasa ninde wagukubise isasu mbona ukuvuga aka kaguru bandasiye muri Kongo mu 2007 mu 2007 niho bandasiye muri Kongo nari ndagiye urabizi muri Kongo habaye imitwe y'inyeshyamba nyinshi baje gusahura inka rero ndi kuragira inka bahita bankubita isasu ry'akaguru dore barashe hano mutako isasu rimwe barashe hano mutako ni isasu rimwe ariko ryarahingutse naririmo ni ukuvuga ni igufa ryacikiyemo hano igufa ryangaho ryaracitse igufa ryaracitse niyo mpamvu ubona kano kaguru kabaye kagufi. ese inyuma yo kukurasa isasu ubuvuzi bwa mbere wakoze muri icyo gihe n'ubu mbona ukuvuga bamvuye gusa ntabwo navuwe neza urabizi muri Kongo hano twari turi nta buvuzi buhagije bwari buhari cyakora gusa baramvuye nakarwaye umwaka kaza koroherwa ariko ntabwo kakize neza kuko nta natije irimo bamvuye nyine ku bushobozi bukeya nabo ukuntu bari bifite. ese nta mituweli z'impunzi kugira ngo ubashe kubona ubuvuzi mbona ukuvuga ngo impunzi twebwe iyo turi mu nkambi tuvurwa for free nta kintu twishyura kuragenda gusa ukerekana icyangombwa kuri impunzi ukavurwa nyine nk'impunzi bari baranamaye na transfer ya CHK ngeze CHK babaga umuntu wa mbere arapfa uwa kabiri uwa gatatu ari ugiye gukurikiraho ngira ubwoba ndiruka mu bitaro nturuka ibitaro rwose barapfuye bari bamaye transfer rwose ya CHK babaza umuntu apfuye ngira ubwoba rwose nturuka ibitaro muri transfer bari bayimpaye ntungi ibitaro rwose kandi ntabwo uheruka no mu nkambi ntabwo mperuka baye n'inkorora nayemereye nabi ishani hatari kweli. Noneho ubu ngubu icyo wifuza ni iki? Ngo icyo nifuza gusa mwankorera ubuvugizi wenda wenda narifite wenda ukangeza Kirehe mu nkambi ngezeyo navurwa rwose ku buntu cyangwa se mbonye n'ukuntu nakwivuza hano kuko
i Kigali niho mpigira, niho mbona amahahiro, niyo mpamvu mba hano i Kigali. Ariko ubundi mbarwa mu nkambi ndamutse nanagezeyo, kubera ko mfite icyangombwa cy'impunzi bamvura bisanzwe nk'impunzi. So wifuza kugera mu nkambi? Nifuza kugera mu nkambi, cyangwa se waba ufite ubundi bufasha ukangurira imiti, cyangwa se bakantera nk'inshinge. Iyo banteye nk'inshinge nk'inshuro 2 kahita kabyimba. Njyewe nari ngize ngo uri ku nzu ya Asia hahandi aratuye, ariko nagiye hariya nsanga ngo iriya nzu ya Asia yarimutse, ibintu byose ntabirimo, ngo yagiye muri Amerika. Mabuja yagiye muri Amerika, hariya ntabwo tukihaba, ariko yasize nkodeshereje hano mfite icyumba hano. Yasize nkodeshereje icyumba na salo, yankodeshereje amezi 2. Ariko we ntawe uhari, yarigendeye. Natwe twese ko twabagaho timu yose ukuntu twabagiwe, twaraparanganye kabisa, buri wese yagiye. Muri Amerika yagiye gukora iki? Muri Amerika ukuntu mbyumva, yasanze umugabo, kuko yari afite umufiance we, yari afite fiance we, kuko yanavuye hano bamufatiye irembo. Ni ukuvuga yasanze umugabo, ariko mariage nyayo izabera USA. Byarakubabaje? Nabuje yarambabaje cyane. Ubuse yaba hari bumva navuwe kare nanakiza, ariko ntawe uhari. So amakuru mfite nuko ntabwo azagaruka, kuko iriya nzu yaranayitanze, nagaruka no gushaka indi nzu cyangwa apartment. Ni apartment yagarutse, ni apartment, ariko uko mbizi ko ntabwo azagaruka vuba aha ngaha, kuko yasanze umugabo kandi yagiye kuri green card. Ntabwo azagaruka vuba rwose. Yagiye kuri green card? Kuri green card ntabwo azagaruka. Kazu yabaye umunyamerika byararangiye. Kuba bariya bava hano rwose bamaze kuba abanyamerika direct. Aho tubwiye tugenda nk'impunzi, uragenda ugakomeza ukaba impunzi, hashira imyaka 5 akaba ari gusaba ko umwene gihugu muri Amerika. Ariko bariya bagenda nk'abanyarwanda bava hano bamaze kuba abanyamerika direct. Ebana ni hatari mu byukuri. So project z'amafilime cyane cyane Gatarina n'ibindi byose, ubu ngubu si bigiye guhagarara cyangwa byarahagaze? Oya, ntabwo filime Gatarina yahagaze. Neje bundi twarashutinze, ejo bundi baramamagaye ngi wabo ikabuga, kuko ni wabo mu rugo, njyayo dushutingirayo. Hari n'izindi bari gukinira hano i Nyamirambo, ariko ngewe nyina kuzikabuga. Nabari umunani. So project ziracyakomeza? Ni ukuvuga filime Gatarina iracyakomeje. Turacyayikora kabisa, no minsi iri imbere baraza kubona episode ya mbere kuva Mabuja yagiye. Shaka kugusura iwawe se mu rugo? Oya, mu nzu birabujijwe, ntabwo naretse nkagusura ya. Oya, uyihangane rwose. Yakababarira ngo usure mu rugo iwawe. Nta kintu kirimo, ntabwo wakwigiramo. Utaneza rubanda rwose, mbabarira ntiwinjiremo rwose. Tugende njye kureba. Mbabarira, simeruka no gukoropa hasa nabi. Utaneza rubanda kabisa. Utaneza rubanda rwose. Abantu hari igihe umuntu yanareba ukuntu hameze, akakurebera mu gitabo cy'impuhwe, akakohereza basi nako kanuza. Wangiriye umwe gusa yanyohereza wenda n'akantu ngiye nyifuza gusa. Naho kubyerekeranye no kwinjira mu nzu byo rwose bakitihangane kabisa. Asia natagaruka mu Rwanda, ibi ngibi byaba bimeze gute? Ububabari bwaba bumeze gute kwa Yakamwana? Mbona ukwiyakira, kuko urabona na nyoko wakubyaye muratandukana. Na Asia rero gutandukana ni ukubyakira nyine. Yari Mabuja wanjye, tumenyeranye, amfasha buri kimwe, ariko nyine iyo mutandukanye nyine urabyakira nyine. Uretse gusa ko yambwiye gusa azakomeza amfashe, nubwo ari USA azakomeza amfashe nta kibazo. Na filime ze turacyazishutinga, urumva turavugana umunsi ku wundi. Na Geto arayishyura? Geto arayishyura. Nta kibazo cya Geto ufite? Nta kibazo cya Geto mfite, ikibazo gusa wenda ni imibereho isanzwe, ariko Geto yarayishyura nta problem. Nice cyane. Ubu ngubu umuheruka kuvugana ryari na Asia? Ejo twaravuganye turi gushutinga, twaravuganye ko shutinga turi kumukamera kuri video call ari USA,
natwe turi hano tugakina ari kuri yose ariko agaragara kuri video call. Nawe yakinnye kuri video call. Yakinnye kuri video call. Ese bizakomeza gutyo cyangwa hari ikintu kizahinduka? Bo kizahinduka gusa nuko nawe muri Amerika hari ibindi bazajya gukorerayo ariko bikanyura kuri channel ye n'ubundi Asia Film. Sheri we waramubonye si wa wundi wamutwaye muri Amerika? Bo namubonye ku ma video gusa ariko ntabwo ndamubona live gutya. Ntabwo wajya gumufuhira ukavuga si uyu nguyu ari guteretana na mabuja ngo gute? Wanjye narabyumvaga gusa ariko nari ntaramubonaho, nta n'ubu sindamubonaho, umusheri we ntabwo ndamubonaho nari. Ariko nyine none se urumva ntabwo nafuha kuko mabuja yarakuze yagombaga kurongorwa, nanjye nuko ari ukura ubushobozi, urabona nanjye ndi gusazira ubusa, nanjye mfite ubushobozi narongora. Ahabundi kurongorwa kwa mabuja ntacyo byantwaye rwose, byari ngombwa. Okay. Yeah, so filime uri gukina muri iyi minsi nizi? Mboni iyo filime ya Mabuja Gatarina n'izindi komedi zigiye zitandukanye, no kuvuga aho mbonye ikiraka ndagenda nkagikora tu. Ngo kagashyeri kawe ka kera barakarongoye nako baragatwaye. Njyewe se daka nta musheri nigeze mbabarire cyane. Ka Keza se sakawe? Keza se Keza yari showbiz. Yari showbiz, twakoze ubukwe bw'igihuha ariko ubu ngubu yakoze ubukwe nyabwo rwose. N'ejo bundi naramusuye nagiziwe nekera n'ubugari n'akanyama rwose. Umugabo wa Keza se ntago ajya afuha yakubonye avuga ngo sa cyayaka kigeze gukinisha umugore wanje bla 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 ibintu nk'ibyo ngibyo? Oya ntago ushobora gufuha kuko barabana bisanzwe, no mu bukwe bwabo bari bantumiye nuko nagize ikibazo mabuja ari kugenda sinaboneka mu bukwe bwabo, ariko ejo bundi narabasuye kabisa, bameze neza nta kibazo kabisa. Bafite na channel bita Kigali 250 sinzi niba ugiyeho. Okay. So igikurikiraho ni ubuvuzi bwa yaka mu kuguru kwe. Ni ukunsabira ubufasha, wagira icyo amfasha rwose nkajya kwa muganga ntiriwe njya mu nkambi, kuko n'ubundi mpigira hano i Kigali niho mbona ibiraka. Kunsubiye mu nkambi ibiraka mbona hano ntago nabibona, kirena mu nkambi ntago nabibona kabisa. Ese usibye ibintu tuvuge bya showbiz yaka mu byukuri bya ibintu byukuri bya serie nta musheri ugira? Nta musheri ngira kabisa, uretse gushugurika ku mpande gusa bakubita wenda n'umuntu akanyaranja nk'abandi bigurisha nkagenda nkagura, kuko urabona nanjye ndi umuntu kandi mfite umubiri, ngewe kugura ndagura ariko nta nshuti ngira nyayo. Indaya sibyo mubwira se ko ngura nyine ntiwabyumvise. Kugura ndagura ariko nta musheri mfite nyawe exact. Sasa ntabwo ubona gahunda yo kugura izaguteza sida? Kwanduza sida rega ni sida ni indwara nk'izi, none se bagiti aho kugira ngo urware kanseri no kurwara sida, ntabwo warwara sida. Kanseri buri kwica nabi ikubabaje, ariko sida iyo urujya neza rwose. aho nyambona abantu barwaye sida aribo bameze neza, ugasanga umukobwa rwose afite ikibuno ameze neza kandi anywa imiti. barahari hanze hano rwose kuryo utanayimukeka, ahubwo ugasanga nibo babyibushye ahubwo kuturusha. haguruka basi nkukoreshe siporo nanjye mu kanya nayije kureba tunagenda gutya. Ushake se umuntu agufashe? Oya kano kabando ntabwo biri grave cyane, mfite kano nuko ntabwo ngakandagiza cyane, ariko ngenda ndakagendeshamo gake, ntabwo biri grave cyane. ariko ngize nk'amahirwe bakanera inshinge, kuko si yanezaga inshinge hano i Nyamirambo, hari umuganga yamvuzagaho. Umuganga rwose azi kuvura, yaneraga inshinge iminsi 3 ibanuka kaba kakize kabisa. Ni izihe se igize inshinge cyangwa ntabwo zizi? Ni inshinge zisanzwe sinzi imiti ashyiramo agatuvangavanga nyine akanera tu.
umuriro ugahita ugabanyuka rwose n'uburibwe bukagabanuka. Turimo kuvuga za story zo kugura sobasi ntabwo wumva ko biza kungura ibyo kugura nabuze nayo kwifuza urumva nabona yo kujya kugura indaya hano se urahazamuka gute kubura nayo kurya hano urahazamuka gute kubura nayo kurya nawe uri kumwe na kugura indaya nyine uzi impamvu igihe nifuzaga ko uza gushaka umusheri rega bagiteri urabona kuko ndirwariye nimereye nabi nawe uri kumbwira nyine iyo urwaye nk'uko nguko ufite umusheri biba byoroshye kandi urwaza se iyo ufite umuntu nyine mubana nubwo yaba atari umusheri kuko urwaza yakurwaza ntabwo ari ngombwa umusheri buri wese hari abo bita abagaride marade n'umuntu uri mu bitaro aba afite umurwaza ariko ntabwo ari ngombwa ngo umusheri ntabwo aba ari ngombwa no se yakurwaza gute hari ikintu wamukorera se umeze nabi buri ikintu wamumarira rwose cyane yatari waba uri kuribwa reka mbaze uri mu kuvana muri biriya ariko uyu nguyu ni umusinzi yewe uyu namubajije icyo kurya n'icyo kunywa arambwira ngo arashaka agacupa saa saba za ku manywa reba buriya agacupa no k'umuntu akanywa yariye waba wabuze icyo kurya ukajya mu by'amacupa urabona arashaje amaze gushira urabona ko n'umukobwa wamwemera ni umwe wagumiwe wajya tenduza yewe reka manze nakubwira wa muhungu yewe mbanze mbabwire n'abakobwa umukobwa urengeje imyaka 25 ntabwo namwemera ngiye nubwo yampa amafaranga aba yamaze kuba umukecuru umubwije ukuri ko umukobwa utari w'inyamaga batakwemera umva serious umukobwa urengeje 25 ntabwo namwemerera rwose nubwo abafite amafaranga 45 gutyo cyakora wenda gakobwa abasaza b'ikigina bose bashaka inkumi z'igiti ariko wowe ntabwo bizi wowe unyine ari n'umugabo usaza nta muntu w'umugabo usaza arata cyakora wenda byibuze nk'agakobwa gafite gisinefu 20 aho ngaho 20 uzagusaza ngwino n'ubava nawe nkubaze yaka muri imyaka afite uko nguko nuko arwaye reba kugura ukuntu kumeze wabereze cyabagema ba reba barabizi saba hano hari n'igisebe ngo kinini cyane ntabwo babiyoberwa barabizi ubu ngubu yakanagwa kuri umusheri umukunzi wajya umufasha muri izi gahunda akwiriye umukunzi wagakwiye kurajya amufasha mu byo akora mu gihe gutya barwaye we yajya gutereta wese ntiyago yanamwanga ngo we abakobwa nibo benshi muri iki gihugu ngo we yubaha gahunda zo kugura reka buriya ibintu byo kugura ntabwo ari ukugura buriya utakaza amafaranga menshi ariko umusize hano mu rugo yandi wakamuhaye agufasha mu rugo ukayaryaho nawe akayaryaho ugakora n'ibindi kandi mukanunguka n'umuryango ibaza agiye gupfa nta n'umwana afite si ikibazo ese nta mwana afite nawe yakwibwira yarahari yawe rwose nta n'uwo bambeshyira nta n'uwo bambeshyira ngo namuteye ntawe kabisa ese ubigenza gute zazindi ugura ese ntabwo nta nimwe uratera inzu ariko indaya wayitera inda gute ko niyo imuteye ayihubuzamo indaya yakwemera kukurerera umwana indaya ariko urazizi unayimuteye rwose anamubyaye hari n'abababyara bakabajugunya akamushyira mu karito rwose akajya kumuparika ahantu cyangwa akamuta muri wese niyo mpamvu abantu b'iki gihe babaye abagore iyo ubona umukobwa muzima abyara umwana we akamwica ubwo wowe yakubabarira hari impuhwe yakwigira nta n'imwe umuntu wica umwana we yibyariye reka mbaze n'uyu mukecuru ngwino hano nkubaze ngwino ngwino batinye kamera yaka mu by'ukuri uze kwishakira umugore ba umugore se wamunuye bagito umugore w'iki gihe nabo koko nushaka umugore w'iki gihe ejo mukamukoze divorce n'aba bafite amafaranga ntibabamarana kabiri umuntu ari gushaka umugore ejo bakaba baratandukanye nta n'ukwezi bamaranye si ukumufata neza nyine ukajya umutetesha umugore iyo wamutetesheje nta no kugenda kumutetesha se nta biryo bihari ku cyambere umugore ari ibiryo icyambere ni ahantu ho kuryama urahafite aho kuryama ho harahari ahubwo se kuryama atariye urumva byo sasa yaka amafaranga ubona udufaranga duke ubona twa filime ibice byose wabura kweri ikiro cya kawunga ikiro ntabwo nakibura ariko nyine ngiye kugerageza wenda muri uyu mwaka nimba n'ubushobozi nzashake n'umukobwa wamugana azamfashe kuba harangiye nyine nanazagwa no muri renzi icyambere sinteka
n'igihe nta n'inywere y'agacupa ngasanga resitora bafunze nkaburara ni grave kabisa ntabwo ubuzima bunyoroheye. Ese wifuza umugore umeze gute? Umugore uwo ari we wese ni umugore, bapfa ko batandukaniye ku mico nuko badahuje imico, ariko umugore uwo ari we wese ni umugore. Uri tayari ahita guhamagara? Uri tayari ntabwo ndaba ready, ntabwo ndaba tayari rwose. Uri tayari we ntabwo uraba tayari? Njye ntabwo ndaba tayari rwose, babe baretse ninumva ndi ready nzababwira. Ese akakushaje ubwo urumva ubuzima bwawe ari ubu? Ariko 36 ntabwo ari myinshi, none se nabagira na 50 batara n'abagore bafite. Reka nko muri ibihe bikomeye byawe urabona ufite shoke y'akaguru yakabaye hari ariko gufasha ubuzima bukagenda neza. Urabona umugore bwo ni ngombwa n'igihe kakomeretse gutya usanga ndi kujya gusaba amazi mu baturage bamwe ate mu menu tuzi dushyushye nkandisha akaguru, ariko nukuvuga ngo iyo nza kuba mfite umugore kwa kundi kaba kakomeretse n'agakubise nk'ahantu nasinze nk'uko, ariko umugore agudepana akagushyuriza utuzi akanagukanda cyangwa se wowe ukakikandira, ariko se sincana sinteka urumva nazagwa muri iriya nzu ahubwo. Ebana ni hatari sana. So icyifuzo cyawe ku bantu barimo kurikirana Yaka, abakunzi bawe, abafana bawe, urababwira iki? Icyo nasaba gusa ebana wagira icyo amfasha kabisa yamfasha, nubwo navurwa gusa kandi ndabizi mfite abavandimwe benshi bari USA n'abandi n'abatari USA bari hano rwose, wagira icyo amfasha nubwo yakunyuzaho ubufasha we back ndabizi wabungiza. Hagize umuntu ugira icyo anyoherereza ko nge na telefone mfite ya WhatsApp, hagize ikintu cy'umuntu yakenera kumfasha yakwerereza ukangezaho ubwo butumwa rwose. Umuntu ari wese ufite ubushobozi cyangwa ashaka gufasha Yaka biremewe cyane, mumufashe rwose. Murabona ukuguru ukuntu kumeze, murabona Yaka ukuntu ameze, ni danje. Mwabuja yarigendeye ubu ngubu niwe amufashaga ibintu byose, ariko kugenda kwa Asia muri Amerika yasize igikomere gikomeye cyane kwa Yaka mwana. Ndabeshya nubwo ari ngewe gusa, Asia yareze abantu benshi, yareze abana benshi, ntabwo ari ngewe gusa, hari n'abandi abo bita ba Kapuvera benshi cyane, abo bita bayagwara umupetwa dufite twitaga Yago, ni benshi cyane. Si yafushije abana benshi, ntabwo ari ngewe gusa, ni abantu benshi kabisa. Urabizi wageraga ntara mu rugo wabonaga groupe wahasangaga. Kagapiraho ke ntabwo gakumbuye, azi guteka piraho. Mabuja rwose yabaga yageze mu gikoni ebana, yaba ari nko kura y'idi y'abayisilamu rwose, ni ihene yose tukarya neza kabisa. Agacupa buri kanya, agacupa kabaga gahari rwose. Ariko ngo wamuteshaga umutwe Yaka, Asia wamuteshaga umutwe cyane, ngo Yaka ari he Yaka. Yewe niyo mpamvu nta nundi muntu nzabona nka Asia, ko Asia ni wa muntu wanyihanganiraga ko buriya ndi umunyamanyanga, ngira amanyanga menshi cyane, gutaha nijoro, gusinda, ariko kubera ko yari amaze kumenyera yarazi ukuntu amfata, kubera ko twari tumenyeranye. Buryo umuntu amaze kumenyerana ugira uburyo umufata, we yari yaramenye rero yaranyihanganiraga buri kimwe cyose. Reka nkwereka akantu kamwe gakino ukora gutya, funga gutya nyine gutya sibyo Yaka? Hano na hano urahitsamo hehe? Hano muhereze. Wahisemo neza rwose. Wasanze ari mu kiba. Ubona se anasanze. So Yaka, message kwa Asia tunasoza. Message kwa Asia icyo namubwira gusa nuko namumenyesha gusa ko kakaguru kangarutse, hagize ubufasha yangenera rwose yabukunyuzaho cyangwa se akareba undi yabunyuzaho, ntabwo yabura umuntu anyuzaho ubufasha akabungezaho. Message kwa Yaka? Message kwa Yaka icyifuzo namubwira no gushaka umudamu. Urabona inzoga zirica, ziratuma asaza vuba, ariko nk'uwo afite nk'umudamu yajya asanga imyaka yaba yamutanje yahiye, akamutekera ako kayi n'ako gakoma yakagasubira busore. Message
message kwa Yaka yitware neza icupa rigabanye nk'ubu ngubu afite igisigi bukomere kwa kuguru kwa mugarutse ariko nagira ashaka umugore ajya musigasira mu bihe bibi nk'ibi yahuye nabyo. Fresh message kwa Yaka. Yaka ikintu namubwira nk'umuntu dukunda nyine ntago twakwishimira kubona afite n'ubundi ibyago bikomeje kwiyongera kuri ibi ngibi. Nukuvuga ngo yitware neza agacupa kihorere ibintu nk'ibyo nyine na babanagura bihorere ntago ari ngombwa dore amaze kuza gukura. Ikintu nabwira Yakangiye ikintu namubwira akakanya ikintu namwisabira nagabanya inzoga igihe atafite umugore yuko buriya icyambere kunywa inzoga ni ukuba wariye atari ibyo rero iziraza kumutana ugiye gusubira iwawe kandi ikindi nzi gusezera basi banza umve izi message kandi ikindi nagira ashaka umwana hakiri kare nagira ashaka umwana hakiri kare dore ibirometero biri kugenda bimushiramo nagira ashaka umwana ari gikumye yigira gutya nk'umuntu umusore inzoga arebye nabi zazamwica kubera kutarya inzoga zamugira chronique inzoga zamugira chronique inzoga yari yose yiriye utariye iyo inzoga atariye no mu ntabwo ugenda neza ariko iyo yariye akagwa n'inzoga yewana aba fresh ngo nareka inzoga zapfa umvuye ngo nurika inzoga zapfa igikoma uziyona kibonye yakinwe kwa Keza igikoma uziyona kibonye burankunda igikoma kubi n'icyayi kirananira ariko igikoma iyo nakibonye buriyo mfite igikoma n'ibiryo wabireka. Fresh basi kuba arimo kurikirana Big Town TV twaje kureba Yakamwana nje ngo wamubonye kuguru kumumereye nabi Asia nawe uhari nawe nimba ufite ubushobozi bwawe itange vuba kugira ngo tuvuze umuvandimwe wacu Yaka. Big up to yourself in Big Town TV. Until next time, I go by the name Back T behind the camera ndi kumwe na Sister Nina nawe urimo kurikirana Big Town TV. Peace. I'm signing out.